narwaye indwara ikomeye cyane, indwara ingezayo ndababara ku buryo nagiye ku bitaro, nabanje kujya mu bupfumu. Ukiza n'umwe n'umwami Yesu Kristo, nanjye uwo Yesu Kristo niwe nshaka. Bandambikaho ibiganza, barasenga, barangije kuvuga amena, nari narahetamye mpagarara, urabona ndagenda nk'agasore keza. Yari ikintu cyose kidashaka Imana kitwa inyamaswa. Mbese n'umuntu waguye akabireka, inyota yo gusabana n'Imana yo gusenga irakama. Aba yamaze kuba l'homme animale, aba yamaze kugira gute gupfa mu mwuka, inyota yo kwegera Imana irahagarara. Shuti bakundwa, shuti zikamba TV, twongeye kubasuhuza amahoro y'Imana n'abane namwe. Twishimiye nanone nkuko twayibasezeranyije kubazanira abatumirwa bafite ubunararibonye mu rugendo rw'agakiza. Naho ndi mwumva ni Reverend Pastor Steven nkuko bisanzwe. Ndashimira Imana kuba tugeze ku bagabo nk'aba, barabibwira murabumva, n'abagabo b'Imana, n'abagabo dufiteho ubuhamya, n'abagabo bakoreye Imana mu bihugu bitandukanye, n'abagabo bagendanye n'Imana mu rugendo rukomeye. Ariko nkuko bisanzwe, reka dutangire tubakira, baraza no gutangira abasengera. Imana ibaho umugisha. Turakwakiye papa. Murakoze cyane. Mwatangira mwibwira abantu bakurikiranye. Nitwa Shirubute Ngirumatse Jean Berkimas, niyo mazina yanjye. Imibereho yanjye yari imibereho myiza mu bwana, ariko mu rugendo rwanjye kugira ngo ndashaka ngo mbabwire ukuntu nakijijwe. Icyambere mu busore bwanjye mfite nk'imyaka 18 kugera ku myaka 25, ntabwo nakundaga no kumva abakristo bigisha ijambo ry'Imana. Nabyitaga ko ari iby'abaporoso, abantu ntashobora kubyumva cyangwa kubyitaho. Ariko ngejeje mu myaka 25 narwaye indwara ikomeye cyane, indwara ingezayo ndababara ku buryo nagiye ku bitaro, nabanje kujya mu bupfumu. Babiheko kubabaza ko bankiza, bakemera ko bari bunkize, nkatanga ibyanjye n'iby'iwacu kugira ngo ndebe ko nakira, ariko nta gakiza nabonye. Ubwo ndavuga agakiza ko ku mubiri. Bigeze aho njya kubona umuntu mukuru yandushaga imyaka, ubwo nari mfite imyaka 25, ariko we afite nk'imyaka 50. Ambwira ukuntu yahuye n'umuvugabutumwa akamwigisha ijambo ry'Imana, nawe yararwaye cyane, ibirozi bimuvamo n'ibidayimoni bimuvamo. Nza kumva ko biza kunkora ku mutima, numva nanjye ko nkwiriye kusanga Yesu, abakozi b'Imana bakansengera ngakira. Ariko nahuye n'ikibazo cyuko nari mfite mushiki wanjye mukuru, bigeze igihe mubwiye nti nanjye numvise ibunaka, ubwo reka mpavuge ni Gisenyi. Hari muri za 73 mpageze ngiye kugira ngo njyeyo, mbwiye mushiki wanjye, arambwira ngo abaganga b'abazungu b'abanyamerika baragukozeho, bagushyiraho ibyumvirizo, bagushyira mu imashini ngo barebe indwara yawe, barananirwa. Urumva ko kurambikaho ibiganza ari byo byagukiza? Icyo ryabaye ijambo ryo kunca intege no kujyayo kugira ngo bansengere
biba bimvuyemo. Wenda tutarageraho ndatekereza ko uraza kutuganiriza byinshi. Imana iguhe umugisha. Reka nanone twakire mwene data Apotre. Ubundi mwakwibwira abakunzi b'Ikamba TV. Ego ndabasuhuza abantu badukurikirana hano muri studio ya Ikamba TV. Banyita Dr Apotre Jean Marie Vianney Karangwa. Kubera iki nshizeho Dr nuko mvurisha ibimera. Umuntu ashobora kukwita icyo uri cyo ubungongo iyo uri bandi bakwita ibandi. Sasa rero mu rwego rwa Apostle n'umuhamagara w'umuka. Mu rwego rwa Dr no kuvurisha ibimera niryo zina ryanjye ubu ngubu. Ndumva utubwiye akantu turi bukubazaho cyane. Dr ibimera ni iki? Ibimera ni iki Dr? Ibimera nyine Imana yaturemeye bidutunga biturinda ibyo duhumeka, environment cyangwa environment, ibyo ngibyo dutera. Ni ibingibi tutubona nk'ibyo Imana yaremye muri Edeni. Ego. Okay. Kuko mbifite mu buhamya samagambo, abakize barahari, abataye imbago nkoresheje ibimera barahari. Ama hepatite B na C, diabète de type 1, diabète de type 2, diabète non sucré, byinshi barahari. Nta kibazo uraza kutubwira. Niyo mpamvu twagutumiye kuri televiziyo kugira ngo ibyo ukora tubashe kubyereka abantu. Niyo mpamvu nifuje ngo uyu munsi urabivugaho, ariko ejo nitugusura none uzatwirika ibintu bigaragara kugira ngo tutabwira abanyarwanda ibintu by'ibyo. Dr uri mwene mwavukiye? Nitwa papa wanjye nitwa nkomoka ku musaza wari umuyobozi hariya ku Kibuye hano bita Rubengera, yitwaga Kinyogote. Byaramuze yitwa Banyiginya Jean. Nange nitwa Jean Marie Vianney Karangwa, nkaba naravukiye Bujumbura. Ariko famille bakaba barahunze 59. Muzehe mwatage mwibwira abantu ariko nuvuga Gisenyi, bundi muzehe wanjye mwavukiye? Nanjye uko njye navukiye muri Kongo, tuza kugaruka mu Rwanda, ariko rwacu kavukire ni ku Kibuye ahantu hitwa Igishita, umurenge cyangwa akagari ka Mpembe naho iwacu. Na hanyuma muri za 59 turahunga noneho tuba impunzi. Ndabyumva cyane. Muzehe rero nkuko mwatangiye mubivuga, ndagira ngo ubwira abantu uburyo wakishijwe. Nkuko warutubwiye warugiye kuramikwaho ibiganza, mushiki wawe arakubuza, wavuwe n'abazungu, ariko nyuma ubundi muzehe wacu byaje kugenda gute? Nubwo utabwiye abantu imyaka yawe ariko biragaragara ko ukuze, urafite abuzukuru, ariko kugira ngo ubungana gutya ukiri mu gakiza, ibi bintu byaturutse kuki? Nibyo naringiye kukubwira, naringiye kuvuga yuko kuva muri 73 nza kwibuka ko mushiki wanjye byamubwira ari ukunshuka, kuko mu ishuri twigeze kwiga yuko Yesu akiza. Bituma mvuga nti reka ngende, hari abakozi b'Imana bagira impano kandi bakankoraho, no kuri abafite kwizera nanjye ndizeye nkakira. Sinashoboraga kugenda kilometero 2 cyangwa 3, ariko ubundi nashobora kugenda na kilometero 10. Amen. Hanyuma ndajyayo, abapasi baranyigisha, baravuga ati ntabwo tukiza, ukiza n'umwe n'umwami Yesu Kristo. Nanjye uwo Yesu Kristo niwe nshaka. Bandambikaho ibiganza, barasenga, barangije kuvuga amena. Nari narahetamye, mpagarara, urabona ndagenda nk'agasore keza. Haleluya! Nuko byagenze. Oya bakurambitseho ibiganza, baragusengera. Nagendaga n'ububa nk'agasaza k'imyaka 100. Aho hari he papa? Hano hari hitwa kuri Goma.
Hano muri mu Kongo Birere. ariko ntabwo nabaga mu Birere, twabaga ahantu hitwa Virunga. Virunga ndahabona. Naho nabaga. Virunga. Virunga niho nabaga. Asante sana. Ariko umupasera ari Gisenyi. Yego. Njya Gisenyi baransengera, ntagendaga n'ubaba ngaruka mpagaze bwima. Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma ikintu kiza kunkomanga ku mutima kiranambabaza, nibutse iby'iwacu byose byatakaye kugira ngo nkire sinakira, ariko bansengeye umwami Yesu arankeza. Amen. Ikintu nabanje gukora navuga nti bariya baganga n'abapfumu nabahaye ibintu byinshi ntacyo byamariye, none Yesu wankijije namuhiki, shaka icyo namuhanda kibura. Ndavuga nti basi umwami Yesu nyitwarire unkoresha uko ushaka. Ntangira ubwo kwinjira mu ijambo ry'Imana, nkajya kuvuga ubutumwa, ndakira ndagenda nzamuka imisozi, nkabanuka imibande. Nsano Yesu ampa umugore, Yesu ampa abana, mbaho neza. Ubu ngubu nkaba ndi mu itorero twatangiye hano hafi hano ryitwa CER, ni communauté mu Gifaransa bararyita ni communauté des églises de réconciliation. Niryo dufite hano hafi rero. Ndeka mbashimire uburyo urugendo rwanyu rwabaye urugendo rukomeye ariko mukarukomezamo. Niki cyagufashije? Icyamfashije nuko nta n'ikindi ni za mbaraga z'umwuka wera, kwa kwizera ko Imana iriho, nkamenya ngo Imana yakoze kiriya na kiriya n'ibindi byose izabikora, nkaba mfite icyo cyizero. Murakoze. Niki cyatumye uva i Burundi ugeze mu Rwanda ukomeza gukizwa? Ni wabikuye kuki? Icyambere no kubera ko nabivutse ubwa kabiri. Uti gute? Nkimara gukizwa ijambo ry'Imana ryarangendereye, ninyereka ko ngomba gusubiza ibyo naribye ku kazi. Genda mbwira undi mukozi w'Imana kuko giye maze gukizwa, abaturanyi bange b'abajene twari inshuti mu basaveri, nabo bose bahise baza mu gakiza. Nakoraga kuri Université y'u Burundi, ariko ijwi rirambwira riti kuko numviraga buri jambo ryose umukozi w'Imana avuze, ati ngomba gusubiza ibyo muhatwaye. Yagenda mbwira abayobozi, ariko umugenzi wanjye arambwira ati yabana harimo riski yo gutakaza akazi bakatwirukana. Yenda mbwira ati gende kwaka ngomba gusubiza n'amafaranga badukopiye bibagiye kuyadukata ndayavuga nayo. Waratinya nawe yaje kuba umupasiteri ubu ngubu mvugira ngo ari Sweden, kandi yari beau-frère wanjye yarashatse na mushiki wanjye. Ndagenda yari ndabagira ati amafaranga mwankopye ariko muyibagiye gukata. Baratangara, hari n'ibyuma byanyu kuko icyo gihe tukiri mu isi twarayogozaga hafi kamyo yose y'ibintu, tugakira tukajya amafaranga, mfite moto njyaho ushaka nijoro, ni ukuvuga ngo amafaranga yizana, ariko by'ukuri wari umuriro twarundaga ku mutwe wacu. Yafashe ibyuma byabo byose tools ndabibasubiza, baratangara. Icyavuyemo ntago banyirukanye, ahubwo barambye bati nubikenera uzajye ubifate ubikoreshe mu biraka bya wongere ubigarure. Baranyizera n'aya mafaranga kuko barayankata. Hanyuma sasa igihe kigeze nyine biba ngombwa ko dutaha mu Rwanda. Wa muriro wari umaze kwaka, ibigeragezo twagiye duhura nabyo numvaga bidashobora kumbuza, kuko nari namaze kubona ikintu kiruta ibindi byose nabayemo. Nari namaze kubona umugabo wo kwizerwa nahungiyemo ashobora kuzarangiza amaye iherezo ryiza ry'ubugingo bwanjye. Wenda ngewe nabasaba mukanyemerera tukazakomeza igice cya kabiri. Yego tuzakomeza. Noneho uzatubwira ugeze mu Rwanda uko byagenze. Noneho muzehe nawe azatubwira icyamuteye gukomera kuba umupasitoro kandi yahuye n'ibikomere. Yego murabinyemerera cyane. Noneho ikindi nanone twizeze abantu bazari inyigisho ko tuzabereka uburyo umuntu ashobora kurya ibimera kandi agakira indwara. Noneho mbonere n'umwanya kubabwira ko urabona
ibintu byagiye bigaragara bituzengurutse nuko twebwe abakozi b'Imana twagiye twirengagiza ibigize umubiri. Niyo mpamvu babonye benshi mu bapastors barwara amakansa kandi zikabica, kuko tugizwe n'igice cy'umubiri iki ngiki tureba, tukaba tugizwe n'ikindi gice cy'ubugingo, tukagira n'igice cy'umwuka. Icyo cy'umubiri sasa gifite uburenganzira bwacyo kidusaba kuruhuka, kuko ubwonko ibitotsi biravura, kunywa amazi ahagije kuko akingira indwara kandi azikiza kuri 70%. Noneho kumenya ibiryo bitunga amaso, bigaburira ugutwi, bigaburira ibihaha nka pancreas ubwayo, ikijumba n'ibiryo byayo. Ni ukuvuga ngo buri rugingo rufite ibiryo byabo, no kwirinda isukari kuko yica abasirikare b'umubiri. Ibyo ngibyo iyo ubyitayeho bizatuma ugira ubuzima burebure. Nuba rebere ukanga kubyitaho uzakenyuka. Twabonye abantu benshi bicwa n'amakansa kubera gukaranga amavuta bayasubiramo inshuro nyinshi, barapfa kandi bafite Imana. Hanyuma ubugingo nabwo butungwa n'ijambo ry'Imana iringira tumva hirya no hino. Hanyuma hari gatatu sasa igice cyo gusabaniramo n'Imana. Imbwa ntakifite. Imbwa ifite umubiri nayo ifite ubugingo ko buri mu maraso, ariko imbwa nubwo iri fidèle, nubwo yumvira shebuja, ishobora kuramya Imana, nta nyota yo gusenga Imana igira. Kimboneza ni ziriya zifite tekinoloji iri avanse, ntizishobora gushaka Imana. Rero ikintu cyose kidashaka Imana kitwa inyamaswa. Mbese n'umuntu waguye akabireka, inyota yo gusabana n'Imana yo gusenga irakama. Aba yamaze kuba l'homme animal, aba yamaze kugira gute gupfa mu mwuka, inyota yo kwegera Imana irahagarara. Ibyo bice bitatu bibirinze ni kugira ubuzima bwuzuye. Ariko kuvuga ko ufite amafaranga, ufite ubutunzi, udategura ejo hawe hazaza, uzasanga ubisigiye abandi, ariko iherezo ryawe rikazaba atari ryiza. Urakoze. Reka tuzabigarukeho mu gice cya kabiri, utubwira uryo baryanye uko babigenza, kandi twifuza kuzagusura noneho tukaza kuri tere. Reka dusabe muzehe asengera abantu, noneho gice cya kabiri tuzahangara duhure mu bundi buryo kugira ngo tubiganire byimbitse. Reka dusenge. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje kuko uri Imana nyamana, nta nindi iteze kuzabaho kiretse wowe muremyi w'ijuru n'isi. Aya masaha turagushimye kandi tukagusaba kugira ngo ufashe aba bene data bafite iyi radio, iyi televiziyo, kamba televiziyo, iyi message duhora dutanga n'abandi batanga bavandimwe. Mana yacu ikoreshe, kuko ijambo ryawe rikorana n'umwuka wawe. Imbaraga zawe zisunika ijambo ryawe rigere mu mitima y'abantu, rigere mu bwenge bw'abantu, kugira ngo abantu bahinduke. N'abakozi bawe abangaba bitanze kuri uyu murimo, Mana ubarinde tentation z'umubiri ndetse n'zo mu mwuka. Ubarinde ibibazo byaturuka hirya no hino. Ubahe imbaraga, ubahe kukwizera, nk'uko umwanditsi w'Abaheburayo avuga ngo ukunda ugukunda. Abaheburayo bakatubwira neza yuko wewe Mana unapata huzuni, unasikitika kwa ajili ya mtu mwenye kurudi nyuma. Lakini sisi hatuko kati ya miongoni mwa wale wanaorudi nyuma, lakini tunataka kuendelea mbele katika imani. Patia watu hawa mwendo mzuri, waendeleshe mbele katika njia ya wokovu. Na sisi tulio wazee utupa akili, hekima na maarifa ya kwa pamoja na wakati wote. Zaidi nguvu zako, zaidi roho wako, kama vile ulivyosema kwamba hutawaacha watu wako yatima, hutawaacha kamwe, utawapatia Roho Mtakatifu, utawasukumia Roho Mtakatifu. Nguvu hizi za Roho Mtakatifu zitakuwa pamoja nao na kuwafundisha yote. Basi utujalie na ujalie radio hii, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.